Scouts ba Baden Powell kuki bitagumye mu duce twabo nuko barabivuze barabigaragaje none natwe urashaka yuko nge nkora business y'ubuhanzi n'urugero sibyo nafata muri bya bindi nungukiwe mu buhanzi yatanze udupfukamunwa Aline Gahongayire baramututse bamusomera bite byanye ariko mite byanye uriya mubaza uturuka ishanga rero dore ukuntu yaturangije inyigisho Bonjour ou bonsoir selon l'occasion, selon le moment, selon les endroits bien sûr, selon les quartiers, selon les continents, selon les pays. Dore cyane hano mu Rwanda turabasuje cyane mwese amajyepfo amajyaruguru uburengerazuba n'uburasirazuba tukambuka hirya y'i Rwanda mu bihugu duturanye mwese turabashuje cyane cyane abantu bari i Burundi n'abari Congo turabashuje mwese tukajya mu bihugu by'i Burayi niho duhera France Belgique Allemagne aho ngaho hose turabashuje Sweden mwese tubasuhuze Australie US, Canada, mwese mwumve ko tugize gutya. Abantu muri Australia, abantu bari Perth, abantu bari Sydney, abantu bari Adelaide, abantu bari Brisbane, mwese turabashuhuje. Hanyuma tukajya mu birwa, ibirwa byose mwese turabashuhuje ibirwa iyo biva bikajya. Niwumva uri mu kirwa, uri umunyarwanda uvuga uti Jerry ndagushuhuje nanjye ndakwikirije. Hanyuma ndi nitwa Jerry nyine mugwiza iyi ni Ngara TV ukurikiye niba ari ubwa mbere uje kuri iyi channel nyamuneka ndagusabye banza ukore subscribe hanyuma dukomeze tugendane ntago ni njyenyine rero ndi kumwe n'umuntu hano bita Kakule ngere ndyo nafashe Kakule Ive Matindo Arjen Katindo Masumbuko bari mu byivugira mwana ari Thierry de Master cyangwa se DOP Director of Photography no ni cyamamare cyane mu byo gufata amashusho murabibona nge nitwa nkuye Ibraka Kuleka Tindo Masumbuku nambare 1 mba ndi hano amakuru ni meza cyane mwabyumvise rero ko iyo team turaje tugiye kuganira kuki tugiye kureba ku kintu kijyanye n'ubucuruzi kubufatanya n'ivugabutumwa ingorane zigenda zibizamo rimwe na rimwe twabivugaho ugasanga bimeze nkaho twacumuye kubera ko mu by'ukuri hari biba bidasobanutse wowe urabyumva ute nge rero nge nta kibazo mbona mu kuba umuntu ya byakora ivugabutumwa rikanamutunga nge nta kibazo c'est ça babanje kujya batubeshya ngo ivugabutumwa ngo ni ubuntu ngo indirimbo y'Imana ngo uyigurishije ngo cyaba ari ikibazo noneho ndakaza ati icyo utangishije ukuboko kw'iburyo ukibumoso niko kazajya kukikubimenya kandi turimo turasoma ibyanditswe kubera yuko hari abantu bahindukiye bakandika ibyakozwe nyine sibyo ariko twebwe ntago twemerewe gutanga nk'urugero ejo bundi twanabonye umudamu ndagushuje cyane simbye ko ndashaka kutabyishimira simbizi nabonye utuntu twose adutinda ariko nge ndamukunda buriya ndi n'umufana we yatanze udupfukamunwa Aline Gahongayire baramututse bamusomera bite byanye ariko mite byanye ngo bayatanze ngo ifungo y'akahunga niba ubona hakenewe ifu wayitanze nawe ukaza tukabivuga umva urunwa ndarufite nabivuga nkavuga ko watanze nyine iyo fu nawe yatanze icyo yabonaga gikenewe ngo kuki yabivuze ibaza ariko mwese se mwatanze mukaza tukabibavugira urumva niba umuntu azana ngo muri bibiliya yaharanditse ngo nutangisha akaboko k'iburyo k'ibumoso ntikabimenye ku ruhande rumwe nge ntago ndi umukristo ariko kuba byemera nibyo nibyiza sibyo niba ariko babyemera ariko abantu ntibakitiranye ibintu ari ikintu rimwe na rimwe abantu banshinja ngoma nakoresheje amagambo aremereye ari ikintu nita nk'ubuhenebere nimba nanga gukoresha ijambo ubujiji kuko twese turinjije ku rwego runaka nge mbyita ubuhenebere urumva ntago ku bwanjye Aline Gahongayire ntituziranye numva n'indirimbo ze nyine nkazumva nkuko numva n'izandi kuko sindi umukristo urumva oya sindi umukristo nta bintu byinshi zimfasha urumva
afite indirimbo avugamo ngo warampishe warampishe hanyuma hari nindi nayo avuga ngo ikidi ndanyuzwe no tujya tuvuga ibintu nubwo bwa mbere nigeze kumuvugaho bikumvikana nabo abantu bakabyumva kundi ariko for sure nubutanakunda kurya urukwavu uzemere ko ruzi kwiruka sibyo navugaga nyine ntagaru kuvuga ngo ziramfashe mu ndi buryo nzika ari umuhanga nzika ari umuhanga mukurimba nange ntacyo zintwaye abwo icyo nashakaga kuvuga umuntu afashe umwanya wawe ukajya kumwibasira ngo yatanze udupfukamunwa ngo yakabaye yabishe kubera ari umukristo uri kumushyira ku rwego ruto cyane ari ne gahongayire numuntu munini cyane mu Rwanda no mu karere turi. So gutanga twadupfukamunwa ntago bisobanuye kudutanga gusa birimo na inspiration ku bandi bari ku rwego rwe n'abandi badafite icyo bari gufasha abantu. Ariya kuvuga ngo yibivuga nuko utamenya mu byukuri Imana ubundi rihe. Niba tuvuga ngo imirimo dukora tuzayihemberwa n'Imana abantu benshi bibageza yuko iyo Imana iri muri twe. Sibyo? Iyo dushimye imirimo wakoze yo tumenye imirimo wakoze sibyo na bya bikorwa bindi byawe tukabyishimira no tukanabitera inkunga none se abantu bake bategereje ijururi ubundi ko ari byo papa nje ajya avuga buri papa rije nicara nkamutekereza nkavuga ngo aramukunze kwa yavuze kubijyanye n'imibonano ntaga ari cyo cyonyine yigeze no kuvuga ngo isi urumva ngo imenye ko Yesu atakigarutse Hari n'imindi yeze kubivuze se koko? Koko mana nigeze no kuvuga ngo Adamu na Eva ni umugani. Kandi ibyo ngibyo nigeze kubikoramo ikiganiro cya TikTok muri za 2017. Nahawe nyine nagiye gushaka umupadiri witwa bamwita Padiri Muzungu Bernardin. Umwanditsi uzamuze na uriya mugabo ni umuhanga yakoze ikintu cyitwa ngo inzira ya muntu n'uruziga tuze ku isi ntago byakabaye ikibazo ahubwo ikibazo ni position uba warafashe sibyo yo kumvisha abantu ko uri hariya ni wabikora uri hariya nabyuzi uri hariya abantu n'abandi umeze nka uyoboye uyoboresheje ibitekerezo byawe ukabumvisha ko ntukagende na gakingirizo ntakagira umuntu ntakagire abantu bafata avansi ntago byemewe umugore n'umugabo niba bari mu rugo sinzi biki none warangiza ba bantu wamaze kumera nk'ucubya umumvisha ko ikintu kijyanye n'irari ry'ibitsina ari nk'icyaha kandi ikintu kijyanye n'irari ry'ibitsina ubundi ni kamere warangiza nano ukagaruka umeze nk'uwivuguruza ubumvisha ukuntu bakatakagombye no kunabitekerezaho warangiza umaze kumvisha ko batagomba kubitekerezaho mukanya ukagarura ikindi kibwiriza kimenye nk'ikiri kubibasunikiramo urumva tutari kuyobya abantu donc umeze nk'ubatwara hano mukanya ukongera ukabajyana aha wahamya mwuka babwira uti niba kwifata bikunaniye ugenda na gakingirizo n'urugero sibyo niba gutya ubishatse bikorewe kwiyimira umubiri icyo ukeneye ariko waje wabwiye uti rwose kirazira kikaziririzwa gumana n'umugabo wawe cyangwa se niba mwana natandukanye ugomba kuguma hari ugategereza igihe Imana izabikorera ugasubirana nawe cyangwa gutya mukanya warangiza ukagaruka uti gutya ukabona umeze nk'urimo kugenda nongera wensita se ariko ibyo bintu ntago ndabibona hari ababikora se naguha n'ingero ntangero ngo oya zizane kubera ko mugi tujye tubwirana ibintu bihari uramudamu uherutse kujya ahagaragara n'umugabo we hari ubwo yavuze ngo ako bwo ngiye kuvuga abantu ntago nagira bete mwereke hari ubwo yavuze ngo umuntu uririmba muri korari ntiyakagombye gutwara agakingirizo urumva nyuma arongera aravuga ngo abasore barara bikunja kubera iki kandi n'inkumi zuzuye hano n'ibyuki byuzuye mbese urumva atari ibintu bibiri arababwiraga ngo nibashaka abagore ibye batarabishobora se batarashobora kubashaka gute se gushaka umugore bisabe gusashaka umugore bisaba amafaranga ukurikije n'ukuntu ubuka bwawe barabugize urumva babihuriza ibyo nkubwira by'ibintu abantu babarigishijwe bitari byo nta amafaranga nta monta ihari y'amafaranga gushaka umugore bisaba kubereke waburara muri iriya migano utagira aho urara utabasha kwishyurira gushaka umugore ubushatse umuntu ugiye kujya ugaburira aho yabaga niba urara mu migano nagira ngo umujyane aho uba se cyangwa haba ntabwo abantu bahaba nyine ubwo tuvuge ko aho ngaho bari mu migano nyine ntiwumvise abari kubyareramo se maze shate cacece kareka imite ntabwo ari uguteterega
wende reka nkubwire nabantu bakurikiye ino cano yawe bashobora bashobora kuduhereza ibitekerezo ahubwo ikibazo kiri hehe kiri mu bantu bitiranya gushaka umugore cyangwa umugabo no guhindura ubuzima ukumva ko nimba waburaraga hari ugiye bagiye kukugaburira nimba warubayeho nabi hari bagiye kukubeshaho neza urumva none ugasanga umuntu ari yibagiza uruhare rwe muri ibyo akeneye urumva ese bavuga ati ndimo kuba kwa mama wacu bari kumfata nabi barankoresha imirimo ishobora kuzanca umugongo wa kugira ngo ngumeyo nyikore reka nshaka umugabo iyo imirimo nzayikorera urugo rwanjye byose nyine nkubwira urumva ndahindura ubuzima n'uburwayi abantu rugiye gushaka n'uhindura ubuzima wabushatse iki n'uguhindura wahinduye stati ubwo buzima ugiye guhindura rero wifuza guhindura tekereza icyo uzakora ugiye kurya gatatu tekereza n'icyo uzakora ngo urye gatatu reka nkubwize ukuri abantu bareke kuvuga ngo ni nko kubera undi muntu umuzigo cyangwa ikibazo hari abagore hano mu Rwanda ajya gushaka umugabo yarafite akazi akagasezera akumva ko agiye gutungwa n'ibyo umugabo gusa n'umugabo arakubwira ngo ari umugabo kubwe ngo okareke ntago nshaka ko uzajya ujya kwereka abagabo kuteye gumanga mu rugo nge nzaguhahira none hari nabandi bagabo bavuga ngo ah ngo umugore wanjye yinjiza ya ngenda hembwa tureka ntureke urumva kuko ngo umugore warinjiza aho niho haza kuzira ibibazo tureke kurenganya bari abantu njye kuntu mbitekereza aho ugiye gushaka aho ugiye kurongora cyangwa kurongorwa wakabaye no umuntu mugiye kwemera guhuza umubiri mukarara mu cyumba kimwe mutavukana munumvi imibereho mishya mugiye kubanamo ikonomi nyine abantu benshi nago bagize usanga nyine bigorana buri wese ashaka kuba nkinda ku wundi pahazite reka twigarukira kuri business nivuga butumwa ubundi buriya iyo ngiye muri kino kintu kugitekerezaho mpita ntekereza no ku bindi bintu byinshi iyo utangiye iyo ugiye kujya muri no mu buzima busanzwe abantu bitwa ngo nabizera babamo usanga ari ikinyoma ubwabyo ni ikinyoma ni ukuvuga ngo ariko ubyise ikinyoma nanone ugize ikinyoma si ubwo ntiwagirana nabi ibibazo ra mushuti wanjye rutanga nkubwire mushuti wanjye rutanga rw'amaboko w'ejo yarambwiye ngo ni abakozi b'umurozi ukomoka ishyanga kandi mu isengesho rya kinyarwanda birimo ngo uturinde umurozi uturuka ishyanga uriya murozi uturuka ishyanga rero dore ukuntu yaturangije inyigisho za bibiliya ubwazo zivuga ku bijyanye n'ivugabutumwa cyangwa se n'umukuru waryo ari we Yesu hari ahantu zigera ukumva neza neza harimo ibyo bita amakabyankuru ubundi amakabyankuru aremewe mu gihe cyo kwigisha kugira ngo ubashe kumvikanisha ibintu amakabyankuru ni nka ryari ni nka kumwe nuko bakamibwira impyisi iti ehe bakamibwira impyisi hanyuma ngo zenga inzoga inyamaswa ntizenga ahangaha Yesu yabwiraga abantu abasobanurira umukire kugira ngo yinjire mu ijuru icyo byamusaba ahita akoresha amazuru y'urushinge reba amazuru y'urushinge ntiwanayinjizamo urutoki izuru ry'urushinge uraribona ntiwakwinjizamo n'urutoki ariko Yesu avuga ngo kugira ngo umukire azinjire mu ijuru bimeze nko kwinjiza ingamiya mu mazuru y'urushinge mu izuru ry'urushinge ako kantu ubwabyo ni amakabyankuru ikintu kiri grandiose mu rwego rwo kwerekana ubukomere bw'icyo kintu abakristu nabo iyo bageze mu bijyanye no kuvuga kuvuga ahantu bavuye uburyo babayeho cyangwa se niki bajya bagwa muri icyo kintu Yesu yabikoresha ashaka kumvikanisha gukomera ko kwinjira kumukire mu ijuru noneho nabo kugira ngo bumvikanishe ahantu Imana yabakuye bagahita bazana ibintu bitabaho ndibuka umunsi umwe ari umudamu wajyaga avuga ukuntu ngo atira umupagani ngo yakoraga akazi ko gukuriramo abakobwa inda abo bakobwa yakuriragamo inda ngo yarazifataga ngo kugira ngo niba ngo yarabanyweshaga amaraso yazo yarazizingaga sinzi ukuntu yabigenzaga ngo mu rwego rwo gutsirika ngo kugira ngo icyo kintu donc abe izabivuka kera oya ahubwo ngo abe azimanganyije ibimenyetso kuko buriya abantu benshi namwe mubwanye niko mubyemera muzi ko ku munsi w'amateka ku munsi w'imperuka kuri wa munsi nyine w'urubanza abantu benshi bazabazwa ibyo bakoze ariko hakaba abandi bazi ko ushobora kumena amaraso none aha ni urugero
ukayishyura mu buryo bumwe cyangwa ubundi donc bishobora kugukoraho none bakaba bagomba gukora imihango igendanye no kuzibanganya ibimenyetso kw'icyo kintu wowe umaze gukora niba ari uburyo bwo kwiturisha simbizi navuga ko ari uburyo bwo guturisha kami yawe kugira ngo itagumya kugushinja icyo kintu kurumva n'umwana uba wishe w'umuziranenge we rero yatanze ubuhamya avuga ukuntu yicaga abo bana urumva yarangiza ngo agafata kubisanza nyumvire ngo agafata kubisanza ngo agatoraho sinzi ngo wa yashyiraga donc ibintu yagendaga dondobekanya bimwe nta nibuka bagenzi be bamwe nyine umwe muri bo arabimubwira amubwira ati reka tati burya birawe ubona wabikora ati mambeshya banyirimo gukora ntuze niho ngo gukora donc gutuma itorero rikanguka rikagutega amatwi abantu bose bakareka kumva ibindi bintu bagatangira kumera nk'abinjira donc ni nko kurangaza se uzarebe buriya bakora ibintu nka bitatu bakora icyo kinyo cyo kijyanye no kurangaza abantu bakoresheje ibitangaza cyangwa se ibintu bibi bikomeye bitabayeho sibyo cyane iyo byaba byarabayeho bakabyongerera ubukana urumva bagakora kuri kubyina no gucuranga cyane umuziki mwinshi urumva bagakora n'ikindi noneho cyo kuririmba ariko ugasanga indirimbo ni amagambo nk'abiri cyangwa atatu umva akagumya kugaruka mu gihori hori usumva nk'iriya ndirimbo Jerusalemu ureba ukuntu ikwiriye isi yo ni amagambo na nkangahera Jerusalemu y'uwitwa na Mceba niwe ninde umva ngombwa iki biriya iriya ni tekinike yo gukoresha ibyo bintu uko ari bitatu amakabya nkuru urumva ikindi navuze ni iki kuvuga amagambo makeya yoroshye kuyafata mu mutwe urumva noneho sasa no kwintateyininga abantu kubaha kubashyira muri mudu ukabazamurira amarangamutima kabisa ku buryo bajyana ukabageza ahantu n'umudamu umwe yaravuze bari kumwe ngo yengo dore wa mudamu disi ngo wahembye ubuhamya ngo dore wa mudamu ngo wafekinze ubuhamya mba ndabumvise urabizi ko nkunda kujya gusura amatorero yabo ibingibi bitari byafungwa narikoraga nkajya nk'ahantu ku rusengero gutya nkaterana bakaba bishimye bagiye ibicungo babonye umushyitsi mushyashya kandi ntabwo bazi ibyo nibereyemo bita abantu nkawe babita ibyonnyi by'umwuka ibyonnyi by'umwuka se hari igihe uba hari igihe karega ni ka entertainment hari igihe nabyo uba ubikeneye ukeneye kujya kubyina nyine kuri ukagenda ugahimbaza ugasimba icyuya cyamara kubira ukagenda ugafata amazi ukoga ubuzima bugasubira ahubwo ubu ngubu bamwe bazarwara depresiyo nakurahiye noneho bahita bavuga ngo dore wa mudamu disi ngo wafekinze ubuhamya ndahita mubwira ngo none se ngo yarabubeshye koko weka ngo yarambwiye ngo arabubeshya urumva nta n'uwari kuzamuvumbura niwe wenyine waganiriye na mugenzi we atambwira ati buramba ngira ngo na pasiteri abone yuko yabonye intama yahagutse kure kwa kundi nyine ngo bayikuye mu mahwa kwa kundi intama iba yarazimiye ariko ikagenda ikazimira noneho mu mahanga y'imifatangwe ngo abone ko afite intama kabisa yavuye mu mahwa noneho nanjye mba ndabumvishe ndavuga nubwo se kubizi kabubeshya kuki utamunyomoza ngo munyomoza kubera iki ngo ntago namunyomoza ngo buriya ibyo avuga ngo bigira abantu bifasha ibaze ngo biranga ibyo avuga ngo ntibibura bake bifasha kandi ubizi ko ari ibinyoma bifasha nde njye ndabyemera niyo nibyo nakubwiraga rimwe na rimwe tuba tubirwanyiriza ubusa kwa muganga ujyayo muganga bibona ko nyuma y'isaha eshatu uri bupfe sibyo akakubwira pole umeze neza uri kugenda umera neza komeza ukoresha imiti neza uraza gukira kandi warabizi ko mukanya urapfa abakurwaje nabo akajya ababwira araza kumera neza ariko mwihangane nibitanakunda mwihangane mukomere araza kumera neza biriya bintu bifasha abantu kutahita bahungabana by'ako kanya no kuza kwakira ko bya bintu bishobora kugenda nabi njye nimbasha gufakinga story nkakubwira ukuntu imana yankuye ahakomeye nawe ejo mu bikomeye ukizera ko uhava kandi ukahava kuko
keretse nimutemera ko ibyo twizeye ari byo bitubaho ibyo bintu nta kibazo ubwo niba himbe story nyinshi bazihimba ariko nyine njewe idore ahantu ahantu wenda nshingaga cyangwa se atuma nanafata umwanya nkabitekereza cyangwa nkavuga ngo reka mbivugeho bazihimba ariko twebwe rubanda tuzumva badufashe kumenya gutandukanya iziri fake iziri vrai za nyazo nyine sibyo izigamije ubucuruzi zimba bafashirize iki bigamije kudufasha bafashe iki bidufashe nyine kutajya mu kutagwa mu kigare kitari ngombwa kandi kigamijwe no kubashyira mu icyo kigare just imagine ikigamijwe no kudushyira muri icyo kigare wowe nukijyamo icyo kigare nge nka kubwira ko nasimbu sinzu kubera marayika akandinda simvunike nawe uje ugasimbuka wizeye ko marayika kurinda ntuvunike sinagufashije ari kibazo wowe ntabwo uzavunika oya uretse nkwereke ndakubwiza ukuri ntabwo uzavunika wasimbutse nzo kuko marayika yagufashije ndabikubeshye nanye wowe ubabimbeshye none nange ngiye gusimbuka nizeye ko marayika ari bumfashe akagufasha ntacyo uzaba shaho Kristo kabishwe haraburetse kabishwe harabuvuye nkubwiza ukuri uzajye muri parike bazakubwira ko izi nyamaswa z'amapredateri zose ni ibintu none ngiye kukubwira utagira ngo nange ndakubeshye zihiga ko ikintu zumva amasekresiyo yacu y'impungenge iyo tugize ubwoba amadrenaline tusore imisemburo y'amadrenaline y'impungenge twebwe izanyamaswa zose kayumva ikakwataka yirwaneho mbere iba yakumvishe kuri haduye umuntu witwa Fabien n'umushoferi wantwaraga ubwo yabibabwira urumva twe twabonye ingwe muri parike imbere yacu kandi nakinguye urugi rw'imodoka idirishya sinigeze ndufungana rakomeje ndayireba gutya ntano ubwoba ndayifacing irazira komeza inishuro kubera ko ari byo nabwiwe n'aba guide bo muri parike urumva indi nshuro ahantu mu cyaro ubwo abazi cyaro munsi y'amasaka ho nabaye igihe kinini nakuriye haba imvubu zitembera gutyo munsi y'udusaka haba imvubu urumva imvubu irafiririza abandi bariruka ndahagarara ntiyigeze iza ubwo natekereje ibindi ariko nahagaze kuko ariko bambwiye mbyizera uko rero nawe niba bakubwira ukabasha kwizera ibyo bintu byabo abyizere gutyo bizajya binagufasha nimba arahisemo kubyizera nta mpamvu yo gusobanurira abantu ngo mwibyizera gutya ibi ngibi nibyo dufaking ibi nibyo ducuruza ibi nukuri bose mubavangire gutya gatogo bakatwa okay mwabyumvise rero mujye mubitwara gutyo byose biba gatogo ubwo nyine bimeze nka undi wahaye sinzi ibintu ni kwa kunda abana barya ikinyuyekenye ibijumba bibisi shyiramo nibitetse shyiramo ikigage shyiramo ibyo kurya bindi wongeramo imisigati shyiramo ibisheke bamubaje bati kuki uri kurya ibintu byinshi ati igifu kirivangurira nawe uyu ugira ubwonko bukuvangurira ngo nyine barakuburiye urebye se ikiganiro ntitushaje ntitwabitwariraho wagitangiye ntabwo wigeze uhatinda uvuga ku bantu bibasiye mama Aline Gahongayire nge umuntu nikundira gutyo kuntu bishingiye kuri ibyo nyine bavuga guti abantu bajye banatandukanya wuririyeho abantu bajye batandukanya ibyo bavuga ku ma YouTube bagamije views nibyo bigisha abantu nge ndi gushyigikira nti nta mpamvu yo kubitandukanya ahubwo mukubiteho byinshi content témoin de Jehovah kirazira kikaziririzwa nta nurwana avuga ngo watanze ariko nuko yangiriza none se ubu ngubu igihe cyose nagiye ngira gutya ngafata ngatanga nkatanga bucece sibyo n'undi natanga bucece ese na wa wundi w'umunyabugugu ntazuriraho tukagira ngo yatanze kandi yimanye oya nge hari cyo nemera kubyitwa amaturo ibi dutanga mu nsengero kubigira bucece ntacyo bimbwiye kuko n'undi mu mutima amaturo kubayemera babavuga ko bayahaye imana rero mana ibyo nta kibazo none se kuki pastor asiga kubwira ngo hari torero nagiyemo abana tubwira ngo nutanga amafaranga arenze bitanu ujye uca ku mudiakoni wiyandikishe noneho kugira ngo pasiteri asobanukirwe mu by'ukuri ubuterankunga bwe buva kuri bande na bande biteho apotre mutabazi uyu munsi nta muntu nge nsigaye nziranye na apotre nyine murumva kumba mfite abantu bike ni rutanga rw'amaboko gusa apotre mutabazi urumva we kugira ngo uture iwe ugomba kuba werekanye imyemeza bwishyu y'ubwizigame bukubye nibura kabiri ayo ugiye gutura uwo munsi okay ameze nka mu pasteur undi numvise muri niba ari za Cote d'Ivoire
yarababwiye ngo ntabwo mwazano gusenga ngo mujye mwirwa musirimba nimujya gutaha muze kujya guteka umutwe muvuga ngo muri abavuga butumwa mujye mubanza mubaze noneho ducurange tunaririmbe mubone gutaha mwasize mubaje intebe yashyize urusengero rubangikanyije na tele nini nsengero zose zifunze iyo mubitekereza cyane hariya mugenda muhimbariza mugashyiramo udukiriro uyu munsi ntabwo tuba dufite abana bandagaye uyu munsi ntabwo twari kuba dufite abana bandagaye twari kuba tuvuga ngo ku rusengero rwa DPR hana ku rusengero rwa EBR ku rusengero rwa hana hari atoriye y'ubudozi hari atoriye y'ububaji hari ibiki nta nubwo mwamwarakinze mwari no kwinjiza amafaranga arenze ayo mwinjiza mugenda mwigisha abantu ku ndirimbo gusa ariko mwaremeye hera ruguru barabakoronije kandi bo muwa muri gusirimba bo bari gukora ibyo bazabagurisha business nivuga butumwa mubitwara gute hari umuvuga butumwa yigeze kuvuga ngo reka shango ngo se ngo barangu ngo ugiye kuvanga umurimo w'Imana ngo nindi mirimo ngo Imana yanaguhana just imagine Imana yaguhana ngo uramutsufasha umurimo w'Imana ngo ukawuvanga ngo n'utundi tuzi ngo ngiye ngo mugomba kununga ngo umuhushumba wese utunze intama ngo arazikama urazikama he rero nibura suri murabigisha development personnel ku buryo buri muntu agira ukuntu ava mu ntera mwe akajya mu yindi akabona n'ibyo gutura nibyo nyine nange narindi kukubwira nko kwa Apotre Mutabazi nimba kubwira ngo ugomba gutura ariko wizigamye nibwo incure byiri z'ibyo watuye wikindana nakubwira ati twe mwitorero ryaje nta nchinga ugomba kubona udasoma kuko udasoma ntayobora uri kumva kandi ukumva ni logique aba bantu bakora umurimo w'Imana mukanye numva gushaka gusoza nibige kumenya ngo turi gukora umurimo w'Imana turabwiriza agakiza ariko roho nzima nituye mu mubiri muzima aba bantu twakiriye bakatubera intama bakenye bahindura ubuzima baba bakiri ngewe simbe umuyoboke wawe imyaka 8 naraje ntege igare n'uyu munsi mbe ntashobora kwitegera moto hari ahantu mu gace kamwe haja amatorero abiri amatorero kwakunda amatorero za agashinga paruwasi abavandimwe babiri umwe ajya mu myizere rimwe undi ajya mu yindi sibyo muri abo bavandimwe babiri umwe aragenda arakira abana bajya abohereza kwiga muri za Amerika kandi bose barateranaga undi we aguma hasi uzi ikintu cyaje kubaho byaje kurangira basigaye bashinjanya amarozi sasa kandi ari abavandimwe byaje kurangira basigaye bashinjanya amarozi uw'umukene akavuga ati yantanze kwa shitani yantanze kwa shitani angira igitambo njye n'urubyaro rwanjye warakira dore abana bari kujya kwiga muri Amerika turangije none dore twabaye abakene gute ntago mukora gute ni ukuvuga ngo mwebwe wowe waragiye ujya ahantu bagusengesha mu myizerere ikubwira yuko gucuruza ari icyaha ariko ibaza imyizerere ishobora kukubwira ngo gucuruza ni icyaha nuramuka wungutse ibirenze hari imyizerere imeze gutyo hari imyizerere ugeramo ugasanga no hari abonzi bagiye bava mu gukina umupira za siporo hari abonzi bagiye bareka za karate hari abonzi bagiye bareka imyuga bari barigiye ngo kuko gusa ngo yabyirije hari n'abandi badashobora gusura abana babo cyangwa bafitanye isano ngo barongoye igipagani ngo bampagarikira amasakaramenti ibaze ibyo bintu mwabiretse ibyo bintu mwakongeye simvuze ngo mubireke mwakongeye mukabitekerezaho tukareba ukuntu gusenga twabijyanisha no kunguka sibyo gusenga tubijyanisha no kunguka umuntu niba nasenga wimubangamira ngo umwumvishe katagomba guharanira inyungu muvandi naziharanire nyine hanyuma ashake izo views za YouTube ashake amafaranga abwiriza abantu ariko nababwire anabahereze nibyo arimo gukora kandi mubyumve yuko none se azagaruka kugusaba se sibyo se pasteli ntakwiriye kuba ari umukene ngiye cyo kiri mu byigisho nakunze bya aba pasteli kera batashakaga kuvuga ariko basigaye batinyuka bakavuga pasteli ntakwiriye kubakenye natwe ntabwo tugomba kuba dukenye kandi twizera imana imana ni inkire natwe tugomba kuba bakire tubyumve gutyo we kumva ko ubwo ndi umuvuzi gakondo ngomba ari ikindi kintu nari ngiye ntavuze abantu bemera muri gakondo kuki bumva bagomba gusa nabi murana bwo n'umundi bukoroni
wajya kureba umuntu ufite impano yo kubwira iby'ejo hazaza ugasanga afite saro yatunganyije neza yigize neza agahita kuyobora ahantu mu gakari mu kaguni konge ndabasura marise ahantu ugasanga hari ibimuga bishaje hari ibiki ibyo bintu byawe niba uzi ko ari ukwemera kwawe ukaba ubyubaha kuki utabikorera ahantu heza ngo nahategure hase neza noneho iyo business yawe nivuga butumwa ryawe cyangwa se sinzi nabyita ivuga butumwa basa nabyita ivuga butumwa uko kwizera kwawe niyo myizerere yawe nuko gupfumura kwawe ukabikagaragara bigasa neza nge ngwara impamvu ngo ubona ngo igituma numva baba bakwiriye no kubishyira aho hantu hameze uko nimba bishingiye ku basogokuruza babo urumva kandi aho hantu heza gutyo batarahabaye wakabaye ubishyira n'ubundi ahantu hasa nkaho babaye basogokuruza bacu rero niba twumva tugomba kubatuza ahantu habi bahabaga ariho heza kuri bo oya wibivuga gutyo ahantu hari ibimuga hazamutse ibitagangurirwa ahantu hari ibintu ubona binuka twa tuntu tw'utumuga n'utwabya twabaye nuza tumeze nk'utw'abarozi kandi mu kanya ukavuga uti sindi umurozi uzabisobanura gute se ahubwo reka nkwereke sibyo ako kantu karaza kujyana n'akandi kavuga ngo abanyaburayo bagiye gusura imva z'abakurambere babo bajyana indabo sibyo banajya kubavugaho bakabavuga bavuga ibigwi bavuga ubutagatifu bwa bavuga baki twega twagera ku bacu tukavuga ngo nabazimu ngo nibiki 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 iyo business umuzimu ntago ari ijambo ribi umuzimu biva ku buzima n'umuzima umuzima ava ku muzima nyine ako bite byawe n'umuzima wazimye mfara nawe rwose none se kuki bata kuki none yitangiye kuvuga abazimu abantu bose banagira ubwoba nk'uno wako ngacometsemo ureshye ugashyira muri title urebe ko iki kiganiro kiri burebwe kubera inyigisho z'abantu nyine urumva ukuntu inyigisho zamaze kuba deforme sibyo niba abazimu ubwaba atari babi uramuvuga iyo uvuze umukurambere ukavuga umuzimu abantu baraguhunga siko bimeze impamvu abantu baguhunga ni iki na za comportement zizamo kwa kuba utubaha ibyo wizera ngo ubyubahe ubikunde ubihe agaciro noneho ugasanga ahubwo urabihuza n'ibisa nabi ubwo ari mu kizu ngomba kubishyira mu kazu k'ibyatsi kadafashije katarimo isima karimo umwanda umuntu agera akumva ibintu binuka utamenya ubwoko bwabyo ibyo ari byo urumva noneho ugasanga dufite ukuntu isi yacu twayihinduye ikizira sibyo ahubwo twirirwa dusenga isi y'abandi nuko nguko ubwo ni naho dusoreje urebye naho dusoreje ivuga butumwa na business bigendane nta mpamvu yo kutunguka kuko gutinya kungukira muri mwivuga butumwa sibyo cyangwa se kugerageza kunguka ariko ukabanza ukabitwikiriza ivuga butumwa abantu barashaka kubifata nk'aho ari ibintu bibiri bihabanye ariko byakagombye kuba bigendana Nigeri ni mugwiza mwibuke gukanda subscribe ndetse nako kazogera kugira ngo mujye mubona notification k'ikiganiro gishya kigezeho aya mashusho meza yafashwe na nyirabyo yitwa Thierry cyangwa se DOP Director of Photography uyu musaza mwumva yitwa Nkuye Ibulaka Kuleka Tindo Masumbuko nambari 1 naho mu bindi biganiro ariko hagataho divubaha hari filime nziza cyane igiye gutangira kuri yicana turashaka kuzabibaha bisobanutse neza bifite umujyo ejo twakoresheje indirimbo zizajya ziherekeza abakinnyi bagaragara neza donc hari ama graphics tugomba gukora hari imikino tugomba gukora kugira ngo tumenye ngo hari consistency imeze gute kuko ushobora gushyiraho udukino dukeya tukagushira n'utarakina utundi donc turashaka kubaha ikintu cyiza nyine mu cyitegure Gombera mwiza mbamba meneye ibanga nyine. Ahubwo bibabwiye vubanye ntago nashaka guhita mbi. Nyine ni komeza ubwo mbabwiye ko zinagezwe kure bigeze kure bazikina mutagira ngo ni umushinga utaratangira. Nitwumva ko ari ari film abantu babyumve gutya. No kuvuga ngo mukunze kubona ko ndaza hano nkicara nkavuga hanyuma nkahaguruka nkagenda. Ndashaka ko tuzatuba dufite umukino dushobora kuvuga ahubwo kurutuko tuza tukavuga amagambo gusa ahubwo tukaba tubafitiye sketch nka kumwe kwa kera twigaga igifaransa bonjour Louise bonjour Thomas hanyuma tukagaruka muri commentaire ibindi turabibabikiye ubwo twamaze no kubasezera murabeho